ashaka wumva ibintu 9 muri isi bibabaza kandi bibabaza birenze. 1. Icyambere, be careful who you trust. Ujya witondera abo wizera. Salt and sugar look the same. Kuko umunyu n'isukari byose birasa. 2. Icyakabiri, most people respect money. Abantu muri isi bubaha amafaranga. Not the person. Ntago ubaha wenyine amafaranga. Nuko abantu bagukunda ngo barakwishimira cyane kuko ufite amafaranga. Baba bishimira ya mafaranga yawe. Ntago rero baba bakunze. 3. Icyagatatu, the person you love the most umuntu ukunda cyane muri iyi si can hurt you the most. niwe ukubabaza kurusha abandi muri iyi si. 4. Icyakane, when you're happy you enjoy the music. Iyo wishimye uryoherwa no kumva indirimbo n'umuziki. But when you're sad you Ariko iyo wabaye ufite agahinda, understand the lyrics. nibwo wumva amagambo y'indirimbo neza icyo avuga. 5. Icyagatanu, in life 2 things define you. muri ubu buzima hari ibintu bikwerekana uwo uri we. Your patience when you have nothing. Ukwihangana kwawe ugira iyo wakennye cyangwa ntacyo ufite. And your attitude when you have everything. N'imyitwarire yawe iyo wakize nibyo bintu bigaragaza uri we wanyawe. 6. Icyagatandatu, comparison is the thief of joy. Ati kwigereranya muri iyi si nicyo kintu cya mbere kiba